izikujia amavu ya umangawo. Ngamavu njaite. Mwaze hii senu ni huwa. Bikini ni ibiki, bikini. Bikini ni ibiri muri bikini nyine. Uzikuse tango bikini ni ibiki. Kenya tuko ajizi zuwa, ubichi umeru kirashize. Niwa na ambeho kujaza Christmas. It's gonna be wow. Nje gucha. Ashini noneho ninde ukora inzara ra. Ninde ukora inzara ko nari gushyiraho za nzara zanjye za fake. Mbe gusuye enda. Nikujia kwa kombre ni nyama. Ugose uramusobanuriye koko. Bikini ni icyongereza. Mu Kinyarwanda ni ikariso ni sutiye ngo byo kumazi. Ariko yata ikariso ni sutiye n'ubundi umuntu arayambara. Nta kariso yo kumazi nta niyo ku musozi. Ikariso ni ikariso cyo n'ubundi aho upfu kuba wapfutse waba wambaye waba wambuye. Keza sinza hali nadi kwa raja nukwa lebu sangi nyama nazi mazi kaa njino mune beo kuja kwa lula keza we la sanga na kutuse mwana wanji abantu mujye mugira gukombere ngo barazirongoza da ngo barazirongoza venero kubivugarira nange ntunze umukobwa atazakura yashye uko akajya ajya kugura kokombere. Umwana bagoza kokombere bakazi kato nibyo abintu nibyo zikara abantu benshi birongoje kokombere kubera abantu bajye babikora mu komedi imana izabahana mu ayo makomedi mukore. Zidushi bibi muna abapu ya nisha kukongu. Badia kizungu rero hari kujya gikire hari kujya kizungu hari kujya kinyafrika hari no kujya kibosi hari no kujya kiwelthy
So most of people, you can't eat worthy. It's impossible. Because worthy, no stress. They want to try. You wanna come travel? Nyama twara zitese zashe zimaze icyumweru zihiye zitetse ngo ujye nguhe amasengesho ibite ni uko nguko bagiye kukumbura inyama uyu ni uwa nyina rega suru wa nyokorana yawe kuzagira ngo umwana azabu wa nyina cyangwa abu wa si yabaye wa nyina biroroha kurusha uwa se inyama na kokombure biraryoha muno narenza icyayi cy'abarundi n'isa subima kokombure imwe n'inyama n'ibyo bituma utarya byinshi inyama nyinshi nimugoroba turarya iby'ibirayi cyangwa gideri nimugoroba umuntu arya impungure n'ibishyimbo cyangwa ibirayi ibijumba bya bijumba ntabwo byari bikomeye nta mugenga bimenye kuki ukunda kwicara gutyo ibi ni ibiki turya inyama na kokombure erega abantu b'i Rwanda iyo njya mvuga rimwe na rimwe ngo u Rwanda ni paradizo ntabwo mu byumva hano Nairobi nta biryo bihaba bashari muri Kenya abanyakenya barya ubugari n'imboga na sukuma ibitoki ntibabizi ababirya ni bake n'uburyo babiryamo birashekeje so iyo ugize amahirwe ubona igitoki nacyo kiryoshye hari n'ibidashya n'ibinyama hari igihe ubigura ukumva nta tesite infakti umuyobozi wa hano kuva yajyaho ibintu byose byabaye tesitiresi nimo ndagihobera ikibuno cy'amezi urabona nafite runo runini reba do ngomba kugabanya kurya ahubwo umukobwa wanjye ngo ndimo ndahobera ikibuno nikoze ku kibuno numva kiriho nyine ndagikanda ngo numve uko kingana numva ariho inyama da none arangiye mfite sheri yagira akana afata kumva abagore bajya bambwira ndi kubaha imiti nanura akambwira ati haziro nk'ikibuno cyanjye shitabaho njye rero iyo nambaye ipantaro nkuziramo nkajya numva inyo hari ukuntu inyo yameze urayumva njye buriya ni njye wavoyidinga inyo kuko hari inyiza izanye n'inda ndene hari n'inyo njya nkora egisasayizi ikaza ari inyo gusa ntandiriho ikibazo njya kwambara udukanzu twose nkasanga turabanye turimo turasunika amabuno handi wasura n'umusuzi ntutambuke kubera ukuntu ikibuno cyagiye kikamera ngo iye ubwo se ibyo ni ibiki ubaze uhezemo aho ngaho wicaye kuri deti ugahita usohoka deti kandi wowe uzajya kuri deti uzambwira uko byari bimeze usigaje imyaka itatu wishyuye bili ufite 15, 16, 17 ufite imyaka 4 ugatangira kujya kuri deti dore ba boyfriend mu nzu ese uzajya ubaha iki amazi baramaze bazajya njye nshaka tuzajya tubaha icyayi cya mukaru na kokombure mbisi n'ubuki niyo bagira inyota njye abashaka kureba nageze kure navuga nguwangabi nka we uzongera ungabire
kinyarwanda kari nziza kuki mutajya musinjya numva abantu muzikoresha. I love this culture things, it's sweet. Nizo ndirimbo numva ziri reality riri life nubwo nanye ndumuhanza ariko rero social media ngiye iwacu imaze kuntera siki. Abantu mwese mwabaye bayeretse na Dumba we Dumba meruka Dumba ririmba indirimbo z'abantu Dumba ari marayika none Dumba nawe nawe yaranduye ya kanseri y'abatesha mutwe. Nimba ari umunyamakuru nimba ari vuruvuruvuru walayi abanyarwanda dukeneye amasengesho. Dumba yaje aririmba ari byo abantu bamukundira yikorera amayivu n'abantu ariko njya kubona nkabona nawe yabaye dekati. Nimba na dekati rero buriya ukuntu akoramo ibintu bye sinzi undi waje yitwa ngo ni ngo fada godi niba ari fada godi ndeni ariko hari undi wo mu Tanzania yagiye he niba ari Boskani njya kuvuga ngo Vaskani Boskani yagiye Boskani igice Gasuku nicyo kibazo rero iyo umuntu abaye kopi nyine y'ukope yandi uba umushinwa kabisa izo sahane zishyire ku ruhande aho ngaho uwo binyimbaga turi butware uyu munsi hano nta muriro dufite by the way ngayo nguko da none ibintu byabaye ibintu nta muco nta ki cyakora mana simba beshe social media iwacu ibintu byose bimeze neza dufite quotation nziza ariko muri kubyica mwebwe nka society yacu murimo murabyica ni ukuri muri kubyica kandi sha abatanzania baramutse bagize chance nk'izo ngizo mwakumirwa mwakumirwa mwajya mubireba mukarira kandi ntibabahamagara muzagira amahirwe nibigenda bijye Uganda wenda ibyo ni ibiki. Hari isura y'umuntu ndi kubona hano umeze nk'uwo nzi kera hari witwa ngo niba ari Jilajani w'umuzungu I bet ubu ni umusaza wasanga ari grand papa w'umuntu wishyireho ifoto y'umusaza arimo arirebera sami na wawo hano hari undi usa nka Jarango sakayirije nyewe Jarango ntabwo yaza hano kuri live indi ni ndara abandi mwese muri ba nyiri urugo ndabazi ngo ibyo ni ibiki muri kurya we kokombure ariko we menya kokombure mu Rwanda ntabwo mujya muziki erega mu Rwanda ni hot country mu Rwanda ni igihugu gishyushye fashion muri fashion ibyo kunywa munywa muba mukeneye ibyo kunywa bishyushye so lazima mu mfite ibyo kunywa biri testi byiza ntabwo ari nk'ahantu muri Kenya rero n'icyayi nacyo baguha amazi ukicuza icyo wagiye kukigurira kwanza muri iyi minsi resitora zose ubu zabaye mwe ari wanjye mu rugo nabuze ibyo ndya muri resitora naho nta kigenda muri make ubu nabaye block ubundi najyaga mbura ibyo nkora mu rugo nkajya kwirira resitora none wapi hose byabaye nabi niyo mpamvu iyo naje i Kigali njyewe ndya ibyo kumbwira ngo ndagaswe ntabwo mashaka kubimenya ko ndya y'amandazi iwacu wewe wari warya amandazi ya hano ko na capati ikomeye kuyarusha yeyo ndi gucaginga fone guys tugende kubera ko ndi gukoresha data ariko data irya live vuba so nimuza kubona birangiye murabyihanganira nyine uwangabe nka we azongera ngabire wa mayinyana azongera mpindi wehe uwangabe nka we uzongera ungabire biyemulagatakandakatangatandalanta abanyarwanda mwese we mwari buhuye ngo u Rwanda ruranesha ijoro n'amanywa ujya indirimbira akazi reka mbabwire according to spirituality nkurikije ubumenyi maze kugira ku bintu by'umwuka uririmbye indirimbo nziza I don't care nubwo niyo wakandika indirimbo ku rupapuro cyangwa ukayirikodinga ukaririmba nyine like
For happiness, niba ari n'umugabo wawe wumva ushaka, like anything, trust me, it will happen. You will find that one. Hey, I'm telling you. Umwuka uri strong. Keza? Keza, bebe? Viens. J'arrive. Viens ici. Viens ici, ma chérie. Who has a khaki? Check in my door. Luzan. Hari ugutwara isakoshi igira vuba ariko ntari aho tudahura na traffic. Sibyo kwagira ngo abantu bimutse I Kigali. Nanjye ngo bimutse I Kigali si ubu Kigali njemo gute. Nshaka kujya I Kigali ariko ntabwo biri gukunda kubera iriya gahunda yindi sinzi ko biri gukunda. Inkweto kanwari izi ngizi n'ubundi. Uzanye igacupa ry'amazi se? Ntangize ngo nisanga. Tudasanga ba barundi batambutse tukabura icyayi funga guwamaye nka we azongera dore umuntu uza hano mba mureba hano hari kamera ujye umenya ngo tuba tukureba hari n'izindi ziri hayiden no mu nzu twebwe hano nta banga rihaba uba munsi ya kamera no ku modoka ushyiramo kamera hayiden ones ubundi ukareka abaswa bakagenda babwira